Rwose imeze neza, irashashe, ubanza batari buze kwivovota ku kibuga. Aya. Icyo cyo ntekereza Bamere ko nka Afurika izo y'Epfo. complain zitazongera gupfa kubaho hano mu Rwanda. Muri mu mwanya wa Frank Torsten, mwakwifuza kubona dukina gute kugira ngo turebe ko twahangana n'aba bantu, ariko tunashaka amanota? Kuko bo bafite atatu yabo déjà, twe dufite rimwe. Benin iraba ikina na Libya Abidjan. Ntekereza ko Benin nayo ishobora kubona amanota, cyangwa se na Libya ikaba yabona atatu. Ni ubuhe buryo bwiza rero twaza gukina bwo kugira ngo turebe ko bwaduha umusaruro kuri stade yacu nshya Amahoro? Mu biganiro bya siporo, mu kintu kinshimisha ni ukuvuga kuri exercice ya tapis vert. Ni ubuhe buryo bwakinwa, wowe ukavuga uko ubitekereza n'uyu n'uyu. Niba hari ikintu gishimishije, Jado, wowe nk'umutoza, hagiye kuba match ukabona abatoza bane, buri wese azanye uburyo bwe bwo gukina, ni ukuri ibyo biganiro.